Paul Kagame oye! Wapi? Mu kintu Abanyabugesera dukizeho cyane muri byinshi harimo n'amajwi agororotse, sibyo? Ndagira ngo rero turusheho aho ngaho n'abanyamujyi hano badufashe n'amadarapo yacu. Paul Kagame oye! Siwumva se? Murakoze nyakubahwa chairman w'umuryango wacu FPR Inkotanyi. Amazina yanjye nitwa Ingabire Butera Jeanne, ariko abenshi bakaba banzi nka Butera Knowless. Ndi umuririmbyi cyangwa se umuhanzi, niwo mwuga wanjye. Nyakubahwa chairman, kubona aho umuntu ahera n'aho asoreza avuga ibigwi byanyu, avuga ibyo mwadukoreye nk'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, biragoye. Ntaho wahera, ntaho wasoreza. Ariko njye ndibuka nyuma y'uko muhagarika jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, haba ku muryango wa papa n'uwa mama, nasigaranye n'abantu batatu. Hanyuma ariko nta gihe cyaciyemo, babiri nabo baragenda. Muri abo babiri hari harimo na mama wanjye, nsigarana n'umuntu umwe. Noneho uwo muntu umwe nawe yari mutoya, ubundi yari akenewe nawe kuba yabona umuntu umurera, ariko afata inshingano zo kurera akana yari asigaranye. Ariko ngewe tuba mu kazu gato cyane, ubuzima buba ikibazo. Hanyuma akajya ashaka uburyo ki twabaho, abona akazi k'ubwarimu aragenda, ariko akabona ahantu kure cyane, bikajya bituma ansiga mu gitondo nka saa 9 z'ijoro, ndetse akagaruka bitinze, nkasigara muri ka kazu. Ako kazu twakitaga ikibahima kubera yuko nyine katurutiraga kuba hanze, nkasigara muri ka kazu. Rero nari mfite akadefu, nagiraga ubwoba, natinyaga ijoro, nkavuga se Mana yanjye noneho ibintu bizashobokara. Hanyuma nza gushaka tekinike, ndavuga rero ubu bwoba ntabwo buzashoboka, njyewe ngiye guhangana n'iri joro n'amanywa, nzajya ndara nsakuza, mbyuke nsakuza, ndirimbira hejuru, ku buryo niba ari umugizi wa nabi, niba ari umujura, niba se wenda ari igisimba, kuko nari akana gato mvuga n'igisimba cyansanga mu nzu kikananjye, cyangwa se umuntu waba yamenye amakuru akavuga ati uyu mwana w'umukobwa ari mu kazu wenyine nanamuhohotera. Ibyo bintu byose nibyiteranya bikumva rwa rusaku biceho, bivuge biti kano kazu kararinzwe. Ibintu narabikoze, tekinike icamo, nta kintu nabaye. Hanyuma urwo rugendo natangiye amashuri abanza primaire, ndayiga irarangira, ariko mu kurangira tugera koba tuvuga se noneho secondaire umuntu arabigenza gute? Ibintu byari ibibazo, turi kubunza imitima tugira gute, dusanga mwaduciriye inzira nyakubahwa chairman. Secondaire narayize irarangira, nta giceri mutwishyuriye. Ibyo ntabwo byarangiriye aho ngaho, na universite nayo ndayiga irarangira. Ariko hagati ubwo ngubwo niho natangiriye n'umwuga w'ubuhanzi n'ibiki, n'akantu kagenda kaboneka, akantu ni amafaranga nyakubahwa chairman. Noneho hanyuma ntangira kuvuga rero ibintu biri gucamo, akantu kari kuza fine, ariko nakomeza n'amashuri nta kibazo, nkomeza no mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza cyangwa se masters, nshakisha ishuri ndibona ku ishuri ry'Abanyamerika riri hano mu Rwanda ryitwa Oklahoma Christian University. Njyayo bankubita ibiciro, nkabona ibyo biciro birahambaye biri hejuru. Umuntu umwe arambona avuga se ko mbona uri ahantu gutya, amafaranga ubwo ntabwo uteye ubwoba? Ndavuga niko bimeze. Arambwira ati rero genda ushake kimwe cya kabiri cy'ayo mafaranga, kubera yuko andi yose asigaye guverinoma y'u Rwanda mubereye umuyobozi nyakubahwa chairman barabirangije, barayishyuye. Umubyeyi. Hanyuma urugendo rurakomeza, nyakubahwa chairman. Murumva nababwiye akantu karaboneka. Nari mfite inzozi nyinshi cyane. Mu nzozi nyinshi zaciyemo n'izitaracamo hari harimo no kubaka inzu, kuko naravugaga: "Ah, aka kazu nakuriyemo gatoya, nkeneye inzu nini ku buryo icyumba nzajya mba naryamyemo atari icyo mbyukiramo," mu rwego rwo kwisanzura. Hanyuma ntangira gushaka rero ahantu. Nagera Kigali nkabona akantu k'akabanza gatoya, ntabwo bishoboka. Ahantu hose nkabona ntabwo mwishimiye. Ndakomeza, nyakubahwa chairman, mfatanyije n'umufasha wanjye Clement, turamanuka turenga kiriya kiraro Gahanga, ehe, tubona hariya agasozi hejuru ahantu bita Tugera ahantu bita Karumuna. Ubwo ni uko nguko twinjiye i Bugesera, ni uko nguko ninjiye. Abantu ba Karumuna barahari na Bugesera muri rusange. Twageze muri uriya musozi, nyakubahwa chairman, tureba kariya Kagera. Wahagaze ari amazi uhita ubona ari urwererane. Ibintu byo kuba asa na Nyabarongo ntabyo ushobora kubona. Twese tuvuga naha nta n'ahandi, naha twashakaga. Ntitwaza twenyine, amakuru ntitwayiherana, dushaka bagenzi bacu ba Tom Close, ba Platini, ba The Ben, aba artiste batandukanye, ndetse n'inshuti z'imiryango, kuko twari twarabonye n'imiryango. Turaza turubaka. Ariko muri iyo process, nyakubahwa chairman, bano Abanyakigali nabo ntabwo baba boroshye, ni abacantege bamwe muri bo, ntabwo ari bose. Baguca intege, baratangira baravuga: "Se ririya shyamba mugiyemo muhunze iki? Mugiye mu ishyamba kwiyoberamo?" Noneho bakatubwira bati: "Rero niba muri abantu bigize abantu bakunda ibidukikije, amashyamba, mutwemeze mugende mu mashyamba ya za Nyungwe tubabone, tubashime tuti mwarakoze, cyangwa na Nyungwe nibabana ntoya, yana mwambuke muri bya bihugu by'abaturanyi hirya iyo, tubemere nyine nk'abantu bakunda amashyamba." Umuntu rero w'inshuti yawe ukwegereye ashyizemo ako kantu, ntabwo ubura kugiramo ikikango. Ariko nyakubahwa chairman, ikintu cyadukomeje tukaguma muri ubu Bugesera ni vision yanyu, ni uko twizerera muri mwebwe. Twaravuze tuti twarebye vision mufitiye u Rwanda, tureba vision mufitiye buno Bugesera, noneho tukicara tukiganiriza, tukavuga: "Ariko tuvugishije ukuri, umusaza agize gutya afata ikibuga agikubise mu Bugesera, afashe imihanda." Nyakubahwa chairman, hano hari abantu baca muri iriya mihanda ya Gahanga baza hano i Bugesera, bakifotoza, bakabeshya ngo bari bari mu Burayi kandi bari bari mu Bugesera. Ukareba ibyo bintu byose ukavuga ati: Ndaguma hano byanze bikunze." Turahaguma, bigenda neza, turatura, turatekana. Ariko noneho, nyakubahwa chairman, ikintu mwadukoreye nk'abantu b'abajene, turavuga ngo mwakoroze umuti, mwadukoreye umuti mu buryo butabaho. Tugiye kubona tubona mu buryo butunguranye mwebwe na madamu mutubereye abaturanyi b'i Bugesera. Noneho ibintu mwabishyize ku rundi rwego, nyakubahwa chairman. Ibintu ba bantu baduhamagaraga batubwira mwagiye mu mashyamba, mwagiye mu iki byose, wajya kumva ukumva umuntu araguhamagaye: "Allo, wanshakiye akabanza niyo kaba 15 kuri 5, ariko nanjye ngatura mu Bugesera." Ugahita wibuka ya magambo yakubwiye, ukambwira: "Umva, zamuka mu ijuru rya Gasogi, naho hari ibibanza n'imiturire." Bugesera bwararangiye, byari hatari. Nyakubahwa chairman, nk'uko nabivuze ntangira, ni ukuri ntabwo umuntu yabona ukuntu akomeza ikiganiro, biragoye. Rero muraza gucisha amaso muri aba Banyabugesera, ikintu muri bubone cya mbere, igikumwe cyabo kiri tayari, bameze gutya. Ariko n'aba Banyakigali ni uko nguko. Twebwe nk'i Bugesera, ndabeshya? Igikumwe cyacu kimeze gute? Ni gutya. Nyakubahwa chairman, itariki ya 15 yaradutindiye, sinzi umuntu wayishyizeho, ni kure, ni kure bitabaho, ku buryo mu rwego nyine rwo kuba tayari tuba tumeze gutya, kuvuga uti ntawamenya, ushobora kuba uri gupitapita aho ngaho ukabona akantu k'agafomu kariho igipfunsi pa, ukaba urateye urimanukiye. Uragiye ukagenda utanaseze. Abanyabugesera murabizi ko ako kageso gucaho batanaseze ataba ari ubwa mbere bagakoze, ariko ni uko nguko turi tayari. Nyakubahwa chairman, hari igihe uhura n'abantu Nyakubahwa chairman, hari igihe uhura n'abantu bakavuga ngo iryo terambere ni iry'i Kigali, ahandi hose ntarihari n'ibiki, kandi bakuzi, ugahita babwira ariko murabizi ko aho handi hose ari homba, kandi baba bazi ukuri, bakabura icyo bavuga, za nkwenkwe zabo bakazishyira hirya, ukabaha ukuri nyine ukikomereza. Rero ntago twabona ukuntu tubashimira nyakubahwa chairman. Twa twana twari duto tuba muri twa tuzu tw'udupfubyi, tudafite icyerekezo, tudafite uwo tubwira, tutazi ngo ejo bizacya bimeze gute. Mwaratureze turakura. Mwaratureze turakura, tubamo abantu bakuru bazima aribo batwebwe. Kirenze kuri icyo, twarashibutse, natwo twagize utundi twana. Twana twacu ubu ngubu iyo turi kuririmba ntabwo turirimbishwa n'agahinda, turirimbishwa n'ibyishimo. Ni bamwe mu banyarwanda bato bishimye, nta stress bafite, kubera yuko babona icyizere mu babyeyi babo. Mwarakoze cyane. Nyakubahwa chairman, iyo twebwe baraye ijoro nitwe turibara, nitwe tuzi aho tuva n'aho tugana. Iyo dutekereje ku bintu byose mwadukoreye, tukaba abantu, nkaba mpagaze aha ngaha ndimo kuvuga gutya, ntarigeze mbona yuko icyo cyizere gishoboka, twumva tubafitiye umwenda munini, ni umwenda tutabona ikintu twishyura, ni umwenda udashobora kuvamo. Gusa nk'abanyarwanda, nk'urubyiruko, nk'abajene, ikintu twabizeza nyakubahwa chairman ni uko turi bato batari gito. Turi bato batari gito, kandi ikindi twabizeza ni uko aha n'ahariho hose muzashingura ibirenge, muzizere yuko twahateje intambwe. Niho intambwe zacu zishingiye, muradufite kuri ubu n'ejo n'igihe kizaza. Ngana ku musozo, nyakubahwa chairman, aka ni akantu kanjye, ariko ndabizi yuko n'abanyabugesera benshi tugahurijeho rwose pe. Gahunda nirangira mwaruhutse, ibintu bimeze neza, twabibabwiye yuko twebwe turi tayari, inkoko niyo ngoma, ariko ibintu nibigenda neza, mwabonyemo umwanya, mwaruhutse, muzagire gutya mudutungure nyakubahwa chairman, mudutumire nk'abanyabugesera b'abaturanyi hariya mu rwuri rwanyu kabisa, sibyo? Tuze nyakubahwa chairman, dutarame, dutaramire ziriya nyambo, Twishime, twinegure. Mu Kinyarwanda nyine iyo habaye ibintu nk'ibi habaho no kwinegura. Tuze twinegure, ubuzima bukomeze neza. Murakoze cyane. Hanyuma rero turi kumwe, FPR oye! Murabizi mwese yuko FPR ari umuryango w'Abanyarwanda wakira bose, udaheza, ndetse n'ibigwi byawo bibonwa na buri wese. Rero ndagira ngo mumfashe n'amashyi menshi cyane, menshi cyane, ariko menshi, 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 twakire umubyeyi Madamu Kabarisa uhagarariye ishyaka rya PL. Afite byinshi byinshi bikomeye yavuga ku muryango wacu. Amashyi menshi, murakoze cyane. Perezida mu gihe utazuri imbere. Nari nibagiwe akantu k'ingenzi. Reka mbabwire, mu ndirimbo nyinshi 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 dufite cyangwa mfite, hari indirimbo ivuga ngo ba bandi ntibazabashuke ngo mutandukane n'uwo mukunda, murarye muri benge kuko bagira bate? Baramushaka, mwitonde, baramushaka, mwitonde. Twagiye, twagiye, turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe. Umva, ngiye gutangira mutuze, ariko noneho muze kunyakira, sibyo? Aho ntangirira ni njyewe bazi. Abantu b'iki gihe ntibazabashuke mutandukane, urarya urime twese baramu, witonde mukomeze ubiyame ntibazabashuke. Murakoze, murakoze.